reka nagiye mbasuza cyane kandi mbifuriza ibihe byiza mwese mukomeje kudukurikira mba ni kazi nanone mu gikoni nkuko murimo kubibona tugiye kongera gutekana tugiye gukorana ifunguro ryoroshye tugiye gukorana burete turi buko turi bwifashishe ibintu bikeya ngiye kubereka ngewe uburyo bwanjye mbikoramo ndaza guhita mbereka uko nziteka hanyuma nkazikorera n'isosi ngiye kubibereka rero biroroshye cyane kandi ni ibintu bikorwa mu minota mike cyane pe kandi ukabirarangiye nimuze rero dutekane iryo funguro ryacu reka mbereka uko ngiye mbigenza Barero n'imaze kwa gutyo gukora na burete doro buryo bwanjye ngiye nzikoramo hano mfite tungurusumu zisekuye mfite na izindi tungurusumu zirasekuye izindi tangawizi nazo zirasekuye hanyuma ngiye gukoresha n'igitunguru ndakoresha igice gukoresha nk'iki ngiki shakatamo dutoya hanyuma kandi ndakoresha nino poro ndakatamo dutoya Je note tout du céleri. Na persil mfite ubundi akenshi nzifite nizo nkoresha ariko na céleri nta kibazo. Yafata zino tangawizi nshyiremo hano muri isorori nshyiremo na zino tungurusumu nshyiremo na bya bitunguru nshyiremo mu kintu kimwe Kirimo na za seleri ndabigenza gutya harimo uyu migati nayiseye cyangwa se by'abantu benshi bavuga bita shapirire ntago ari shapirire yayindi naguze kuko niyo n'imigati yanjye nafashe ndayisya muri blender ihitinduka gutya niyo ngiye gukoresha rero ngiye gufataho mike kuri ni myinshi nshyiremo hano noneho muri yo ndashyiramo utuzi ubundi mbivange telefone nk'iminota nk'itanu hanyuma tugafata za nyama zacu ziseye nazibona tukazishyiramo hano shapirire yacu nayo umuntu agahita ayishyiramo noneho ukabivanga na za nyama hanyuma tugashyiramo salsa noneho ibirungo ngiye gushyiramo rero umunyu hanyuma nshyiremo turmeric nshyiremo na pepper black pepper
nshyiremo n'ikindi cyitwa oregano. Ibi byose nongere mbibasubiriremo, iyo udafite kimwe muri byo ntabwo kuza guteka inkono yawe. Ubu rero sasa ngiye gukaraba intoki kugira ngo mbivange neza, nibwo biri bukunde. Iyo umaze gukaraba intoki rero nyine, ubundi nibyo byiza kuba kuri umuntu uguma gukoresha intoki, nibwo abasha guhuza ibi ngibi neza ku buryo bihura. Niyo mpamvu rero ugomba kuzikaraba neza ku buryo imena imboga n'ibirungo. Nashobora ko nawe hari ubundi buryo uzi bwo gukoramo izi burete, nawe uzatubwire. Uzatubwire nawe kubigenza, uzanyereke mu mafoto. Hari abantu benshi banyereka amafoto atandukanye y'ibintu baba batetse, tuba twatekanye hano kuri Host TV Show. Mwese rwose ndabashimira, namwe mutaratangira kubikora muzajye munyereka kugira ngo ndebe yuko mwabimenye. Voilà, urabona rero yuko byahuye. Ubwo ngiye gukora sasa, ngiye gukoramo nyine utuburi, undi mbereke ibyo ngiye mbitabura. Rero ngiye ntekesha burete n'amavuta nk'aya ngaya, urabona ntabwo ari menshi nk'aya yandi ateka amafiriti. Iyo umaze guhindura uruhande rumwe uhindura n'urundi, rumwe maze ukarekura rimwe kibiri ukareka narwo rugahinduka, noneho ukagenda uhindura no ku zindi mpande ku buryo burete zawe zishobora kuba zose zisa nk'aha ngaha. I'm going to go to the house. Kuri no pano murabona ko nshyizeho tuvuta dukeya cyane kugira ngo mbone uko nshyiramo bino bitunguru na poivro, nadukasemo duke cyane. Ngiye kwa yongeye kugira gutya duke. Vange. Okay.
hanyuma rero muri ino sosi yacu ubona tumaze gukora ngiye gushyiramo za brete zacu genda tirambikamo undi bibirane ukabirekaho rero nk'iminota nk'itanu cyangwa icumi bigatogota nyine hose bikajyamo ubundi ifunguro ryawe rikaba riratunganye Bisa umurabona mwebwe bisa gute inyama zacu rero cyangwa se iyi sosi yacu irimo zino nyama za burete za nyama ziseye twakoresheje irarangiye murabona yuko irahiye ni sosi nziza njye nashatse kuzibereka ziri mu isosi ko wabigenza ushobora gukora isosi yabyo urabona ko bisa neza cyane kandi biraryoshye cyane namwe muzabigerageze mu mbwira uko byabagendekeye iri funguro ushobora kuririsha ibintu byinshi cyane bitandukanye hari ibirayi bya pire abatazi ukuntu bakora pire namwe muzambwira nzabibereka hanyuma kandi ushobora kuyirisha se amakaroni ushobora kuyirisha umuceri ushobora kuyirisha ibintu byinshi cyane abakunda kawunga abo turi kumwe hano bavuga ngo kawunga anavuga ngo ubugari bw'imyumbati urumva wowe icyo ushaka icyo ari cyo cyose ni isosi nziza cyane kandi iryoshye kandi itagoranye no gukora aho waba uri hose kandi isaba iminota mike cyane mu minota mike cyane isosi waba warangije kuyikora n'izi nyama zawe ukirira kandi ukarya byiza kandi biryoshye mwakoze kubana natwe mukomeze kugira ibihe byiza munagerwa n'ibindi biganiro bitandukanye byo kuri positive show mukomeze mwibuke gukanda like share ndetse na subscribe kuri youtube channel yacu bye